أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان، الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وأمده بالفهم وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم فأقسم بالقلم، وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. عباد الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. واعلموا يا عباد الله أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعدنا الله منا وإياكم من النار. فيا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وآديت الأمانة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، وأوديت فصبرت يا رسول الله، وأعطيك فشكرت يا رسول الله. فصلوات الله عليك وسلامه يا نبي الله. عباد الله، فإني أوصيكم بالتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون الطائعون. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: إن للمتقين مفازا. وقال الله تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع سيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: اتق المحارم تكن أعبد الناس. وبعد، بانجم شملا ويتك الله سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala ve veren ye içlenin bulunduğu vakit yerine muşuşarı tüm beni Allah subhanahu wa ta'ala ve maha içlenin bulunduğu soran içirme Allah subhanahu wa ta'ala ve maha içi ve hiyo içlenin bulunduğu ve Allah subhanahu wa ta'ala ne vakfeşi döktüvesi akabicana hanime Allah subhanahu wa ta'ala azzanabuha umumeni agacilo avuzamuhu ve vodan içrama. O Allah subhanahu wa ta'ala ne meyyitu azzanabu yiyişe içremem bulunu camiydi kitay çizim uzman gacı gavrumuz. Vodan içrama ana daha meneşidil kanayukum na indima nikuye kondazma na yindinma nikuye kutakanirwa na yindinma nikuye kugaragirwa na yindinma nikuye kwerakujacu usibye Allah subhanahu wa ta'ala mana hamayukinwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama koko ni nuye imana letaka wanumugaragumiteka Allah subhanahu wa ta'ala wakani chamana itukonjire tumiye yuko mubyukuri anna asdaqa alhadith kitabullah. Ama gamboyu kuri, ama gamboyu kitabı şişe, nama gamboyu kuteka Allah subhanahu wa ta'ala ibn-i Kur'an. Ve khayral hadi, hadiyun nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Netse nun yavran niza, nun yavran kuhasemi yunum imana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhdathatuhâ. Netse, nini dini u islam netkâretse, nukvallâ
سنة إبن بشم الدين وكل مهدفة بدع إبن شد والسلجين ليس الدين شمريك نبدع نجادك نهوت بفتة نهوت بكل مدين الإسلام وكل بدعة ضلالة كان نزل كليمك ويبدع كان وسوي الدين ونجوى سهل مري دين الإسلام نهاني تغني شمينا جامو وسجيوتي مغني شام مغيوري وكل الضلالة في النار كان ينزل كلمه ويوجه سنة هذه وبني شملة دمه وسجم ولمجا نجمعنا يوم ولمعنا دهم من شديكنا يقوم تموها ومتدى الله سبحانه وتعالى وكي جاجو ندس من دجيزو وزجز كل لينزو سيدي بسا ورغواني ويتانغا منزلق ويتانغا كجرمو أكاكانيا تويتوري أبو توري بكاكانيا دوسر الله سبحانه وتعالى يكو يعني بهون دغزه اما هو باذن الله شدي الله امين وقال جمانا لو جينا ما نجي اوغاني جنن سنجوتني الله سبحانه وتعالى والله سبحانه وتعالى نيبو كيو تيما والله سبحانه وتعالى نيبو كيو كيا مرزا والله سبحانه وتعالى نيبو كيو كيا كيم جاو كوي لا يوكو وي نو ينبير كان ندي مسجل جير كربات مو قال جمانا aiko mushaka kunyereka mushaka kujereka runaka wizera mushaka kujereka wa munyu munyembaraga umuntu naza kugati mudukuri uri yiyo aza kubatara mfite iyo aza kuwa atarangize uri ya munsi akakanya nagabari ugambi jamana jereka Allah subhanahu wa ta'ala rabbaji ndaba jinima inama yuti ni Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah subhanahu wa ta'ala yuti inna lil muttaqin mafaza ففي جنسي انتهام بينما لم يتنويتك الله سبحانه وتعالى مقال مجامنا الله قد يغتم يأتي يا أيها الذين آمنوا تقوا الله أتينا بينما لم يتنويتك الله سبحانه وتعالى حق التقوى وكلكم متين ولا تموتن إلا أنتم مسلمون كان لمن يمتزى فالكريس ملمن يمتزى تبارك متلاوين من المعنى يقول بقال مجامنا يكون جيد يجتزو بيتك الله سبحانه وتعالى إنه إيمان محمد صلى الله عليه وسلم تيني ما نهم لكوس حاني ما يكون يكنا تنجيرتي نورا مكتني حرام وكجن راكل حرام وكتني ما أنا أزال أوري ومن يجوى يومان أما بعد نما يجو يجتزو بيتك الله سبحانه ما قسم بريان وما سنة ينقل سيجن فعالي نبا نيقى مما كوابتنا تموري إنستيتي إسلاميك الهداية ngaba magazi imbere yanyu mu buryo bwa stage cyangwa se kwimenyereza igikorwa kivuga butumwa ariyo mpamvu ngomba kubivuga mbere kugira ngo mumenye uwo muri kumwe nawe inshallah ta'ala barakallahu fikum kuri uyu munsi wa none muraganda cyane turi buze kurebera hamwe agaciro k'ubumenyi ndetse n'abamenyi agaciro k'ubumenyi ndetse n'abamenyi muganda cyane iki ni kimwe mu bintu abantu benshi muri twebwe dukunze kwirengagiza tumaze kukigendera kure nyamara ibihagaze ahangaha nyamara wicaye aho ngaho nyamara muriyo wese ufite akazi kagiye gatandukanye mu by'ukuri ntacyo ashobora kuba yakora usibye yuko abanza kugaragaza icyo ashobora ubanza kugaragaza ibyo ushoboye kugandukirana hari ubumenyi Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye buri kwezi cyangwa se bw'ibanze kuri wowe ariko hari n'umuntu utegetswe gushaka muganira nana kugira ngo ubwo bumenyi bugufasha no kuri isi Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati وَأَنْزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى مقال جمالا أنبئي آية ويسوها مجل قيوم في نيزو نيتجيز الله رجعتي مجبوري وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة أيما في نمال محمد صلى الله عليه وسلم تي ومن ريوي جانبوس وإشوي وإجتاو شو نتيجة القرآن نغتيه إذا جيتاو وإشوي
ayatoka kaya tujendera mwa baisilamu wali hikma sigitawa kusa ndetse ya mishiro chama saha umu kujendimwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma al-maksudu fi al-hikma inda hadhihi al-aya esani jitigambi liwa muri aya irijamu hikma na jimu sigayuko ali ahadhi chama saha imfuko ni kujendimwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam visa kuzo chama sirika tufasha kusuwa nifikwa Qur'an nisi hanyuka mchamana Allah yaga mchamu ya mbiati wa'allamaka ma lam takun ta'lam hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala wa'ufuka hanu muri aya anaku giyati ya kujishishi jabi ndi utaruzi wakana fadlu Allahi alayka azima kandi wadukuli ngo ingabire z'uteka kuri wowe zirahambaye ese mu byukuri baislam iyo twumvi aya tuyisobanukirwa duti iyo twumvi aya tuyitekerezaho iki mu byukuri i aya nakwishidikanyaho nibyo koko yarigishijwe hanyuma ibyo yigishijwe biba impamvu n'intandaro kugira ngo nge nawe tube turahanga igihe kimwe magambo cyane tuye bifashwa na suratu al-alaq aya ya mbere ndetse tuzi no kurebera hamwe aya ya kane n'iya gatanu Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati iqra bismi rabbika alladhi khalaq ati mu by'ukuri soma ku izina ry'umuremyi wawe waremye ubu ni Allah subhanahu wa ta'ala ese iyo aya yamanutse bigenze bite mugambo cyane zirikana unibuke mu mateka ya Islamu ubwo yimwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubwo yihereraga ikajya kuyabantu ikajya kure kugira ngo ijye gushaka Imana ikibaza iti ese ninde mwe kugaragira by'ukuri ese ninde mwe kwera ibyanjye by'ukuri ese ninde mwe kubanira by'ukuri bitari biriya mbona abandi bagaragira bitari biriya mbona abandi bitagira icyo bibafasha bitari biriya mbona buri muntu yitwaza hakiri hose ese ni inde mwe kugaragira by'ukuri imwe imana Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ku myaka ye mirongo ine ubwo yari yasohotse yajya aho bita dharunira aza kumanukirwa aza gutumwaho uwo bita Jibril alayhi salam hanyuma akimara kubona Jibril aratangara cyane agira ubwoba subhanallah amaze kugira ubwoba nta kindi cyabaye wagandu cy'amana uyu Jibril alayhi salam yaramubwiye ati ya Muhammad yewe Muhammad iqra summa wa qala sallallahu alayhi wa sallam ma ana biqari ati mu by'ukuri njyewe sindi mu basoma sinzi gusoma na naho nigeze ngiga mu buzima bwanjye aramubwiye ati ya Muhammad iqra ya Muhammad summa aramubwira ati ma ana biqari nigeze atandukira igisubizo cya mbere yanongera aramubwira ati mu by'ukuri njyewe sindi mu basoma sinigeze ngiga ndetse sinzi no gusoma ibyanjye aramubwira ati iqra bismi rabbika alladhi khalaq soma ku izina ry'umuremyi wawe wakuremye ndetse waremye n'ibiriho byose ubu ni Allah subhanahu wa ta'ala aya kane n'iya gatanu ikaza itubwira iti alladhi 'allama bil qalam wa Allah subhanahu wa ta'ala niwe wigishije yifashishije ikaramu 'allama insan ma lam ya'lam hanyuma yigisha ikiremwamuntu ibyo kitari cyiza ma lam ya'lam mugambi kiramara uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala ako ni agaciro k'ubumenyi ntabwo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamanukiwe na Jibril ngo amubwire uti wewe Muhammad tangira ujye kubwira abakurayishi tangira ujye muri Makka ugaragaze Allah uwo ari we tangira ujye muri Madina ugaragaze Allah uwo ari we la ahubwo babanje kumuha umusingi ubumenyi agomba kugenderamo arajya kwigisha iki nabyaze aramubwira ati ikora kugira ngo ibyo avuga byose abivuga bifite ubumenyi mugambi cyane njye nawe turimo gushaka ubumenyi njye nawe turimo gushaka ubumenyi bw'iteka Allah subhanahu wa ta'ala
بقى مشانا مني مني يوكو العلم يأتي قبل القول والعمل ومني وزنبني يكون النار تجيجة فولا كان وصل دكولا كان يجين تقوم بمنيا تقوها بمنيا تقوها بشيو نولا مقجيه بمن سوزوها نولا مقجيه بمن تيروها نولا مقجيه بمن هجرامه ويبازو تي ese uriya muntu uriya muntu witwa umumenyi iyo aza kuba atarabaye cyangwa se wigishije uwambyaye kugira ngo mbe ndi uwundi w'aka kanya iyo aza kuba atarabayeho aka kanya mbahagaze ikibazo cya kabiri ibibazo uti ese uriya muntu mwanya ahagazemo ibyo avuga aka kanya yafite ubushobozi bwo kuba nabitanga abo yigisha bafite ubushobozi bwo kuba nabigisha uramuka wibaje ibyo ngibyo mugambi cy'imana ndakeka neza yuko utazigira wongera gusuzugura umumenyi allah subhanahu wa ta'ala we uge arabataka muri qurani allah akatubwira ati yarufaa llahu alladhina amanu minkum walladhina utu lilma darajat allah subhanahu wa ta'ala muri suratu lmujadala aratubwira ati mu by'ukuri yandi bazamurirwa icyubahiro agaciro imbere y'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala bariya bamwe y'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala allah abazamuriye agaciro allah akabaha kubaha mu bantu tukabona ari abantu batangaje tukabona ari abantu bakwiye kwizera allah abazamuriye icyubahiro mu bantu akabaha kwizerwa mu bantu والذين أوتوا العلم درجات سأوزع هو الله سبحانه وتعالى أتقيلينكم نبالي يباها ومن يتام وسبالي وفتر من ولمنا بقول الله سبحانه وتعالى الزمر منزل منزل مقام جمع ومن يشاق بهم يسي آية ويتك الله سبحانه وتعالى مقام جمع ومن يأتي فزيق الله ويتم لغنده الله سبحانه وتعالى فبا urabona mu gihe mufite umwana w'izi dini igihe uzaba utari akagusabira ko allah subhanahu wa ta'ala urabona ndetse n'ubwami cy'imana igihe aya mbizi zaba zirimo zirasoma ukavuga uti mu by'ukuri nanjye hari aho nagize uruhare kugira ngo umwana wanjye bigende bishaka wasa utekereze ku bumenyi twongere tugaruke ku bumenyi kandi ikindi twubahe n'abantu bacu الله المهم محمد صلى الله عليه وسلم لا تبيتي من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أتي وعود الله يفوز جيزا وعود الله أشاكر جيزا وعود الله شكر كتوبا مبانا بيزا يفقهه في الدين أما بسوا أن جب الدين بقى نجمع نوشا بجمعنا مغارا جايز شاكو من مقا نجمع ushobora kuba ufite ubumenyi bwa kuri iyi si mashallah warize ni byiza ariko mu by'ukuri ahira muriteganyirize iki ni ikibiga ngo kizagufashe gutunganya ibikorwa byawe ese umwana wawe uramuteganyiriza iki umuvandimwe wawe uramuteganyiriza iki inshuti yawe uramuteganyiriza iki mu bwana cy'imana ibyo byose dukwiye kubitekerezaho umunsi kumwe ubu bumenyi twumva tukabuha agaciro kawe tukabuzirikana n'abamenyi bacu mugambi cy'imana kuri ba bandi bumva yuko kuba abamenyi ntacyo bivuze bumva yuko abamenyi batwigisha bose mashallah ngo biraniye ibyabo hari abantu bakunda gukoresha ibyo kuko baravuze ati mu by'ukuri ureba aya mashallah yize ibi ngibi ati biraniye ibyabo subhanallah mugambi cy'imana tekereza aka kanya wicaye aha ngaha utekereza amasobanu atanu usari ku munsi utekereze ibikorwa byose ukora hano muri iyi dini utekereze usubize ubwenge uvuge uti ibi nabyigishijwe nande ibi bintu nabyigishijwe nande nusanga warabyigishije mugandukirana cyangwa se waravutse ubizi ndumva aho ngaho ibyo ushaka byose wabikora lakini nusanga ibyo wigishijwe hano wabikwigishije wabigizemo uruhare gerageza umwubahe ndetse n'abasa nk'aho ubuhe kubera yuko bafite abandi nabo bafashije mu zindi nzego
مقابل شمعنا إنه إيمان محمد صلى الله عليه وسلم نتبيتي العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ الوافر أتمنى العلماء أرمني نرسجي منهم نرسجي منهم أتكان يمكنني أن أقول من يزيد رسيزهم قوة أما فلان batangwe giro rwidina cyangwa sidera habwo bigeze bazumva amafaranga kugambikira nabo ahubwo mu by'ukuri ibyo bakuyeho ni umunyenga kandi dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi ati ubwo bumenyi buzabufata akabukoresha akabuharanira azaba afashe ikintu gikomeye cyangwa se azaba afite amahirwe ahambaye kugambikira nabo azababwiye n'ishaba n'ikintu gikomeye mu buzima bwe hanyuma ndagira ngo dusoreze kuri hadithi bagambikira mana ihadithi iri mashuhuru irazwi cyane njye nawe turayizi ariko mu by'ukuri mureke twongere tuyibukirane iyi hadithi yagiye na abu hurayra allah amwishimire hadithi aho imwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam itubwira iti إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث وإن من آدم أتلى متسمحا من زمان إذا قلت من دوس من آخر أسيد بكل وقت إذا قلت من صدقة جارية جاتوا الجيزة وتانزل هنا وإذا فشا أبا عمو بريس وبتمسجتي ugize uruhare rwo kubaka umusigiti wubatse amashuri mu banyeshuri bige wubatse ibintu utishoboye ibyo bikorwa bihoraho wubatse ibitaro mashallah iyo umaze gutabaruka ibyo bikorwa biragufasha kubera yuko biba byarasigaye biri muri mu bantu bibafasha umunsi ku wundi mugambikira nabi icya kabiri aw ilmun yuntafau bihi cyangwa bwa bumenyi uba wize cyangwa se wigishije ukagirira abandi akamaro aho waladin salihin yadrau laha cyangwa se wa mwana mwiza uzagasiga gusaba ko allah subhanahu wa taala reka dusoze duhuza ibintu mu buryo bubiri turafata icya nyuma umwana mwiza tumuhuze n'igikorwa cya mbere aricyo kihe ituro ryiza wasize no kuri isi dufate n'icya kabiri bwa bumenyi waza watanze tuze kubuhuza na wa mwana wasize hano kuri iyi si mugambikira nabi bamwe mu bamenyi batugaragariza yuko ushobora gutanga ituro maze bakanubatse ishuri ariko igihe gishobora kugera nyuma y'imyaka itanu bakavuga bati mu by'ukuri iri shuri turifuza yuko byakorwa muri ubu buryo bya bindi watanze bikarangira aho ngaho icyo ni icya mbere icya kabiri wa mwana wasize hano kuri iyi si igihe kiragera akagusabira ashobora kuba yarambirwa akabivamo cyangwa se mo kimwe agatabaruka kuko nawe yasize ugusabira wowe nawe bikabirarangiye mugambikira nabi reka tujye ku bumenyi turebe ese ubumenyi birarangiye la ubumenyi wigishije ubumenyi wigishijwe aka kanya uwo kwigishije aho aryamye wongeramo mugambikira nabi ni silisina ni uruhererekane uwo kwigishije uwo nyigishije hata irayamu di kugera ku munsi wa nyuma ubumenyi buzakomeza bugenda buzawuryamye buzagusa bwiza kintu kiri kumvikana abasilamu bivuze ngo mu bintu bitatu ubumenyi nicyo kintu gisigaye icyo mvuga kuri ubu ni mu buryo bubiri ushobora kubwira ku giti cyawe waba utabishoboye kuri iki mu bushobozi bwawe fata imfubyi yo kwigisha idini mugambikira nabi fata umwana wamwigisha idini mugambikira nabi fata inshuti yawe wigisha idini mugambikira nabi aho ngaho ugize uruhare mwabikoze ndizeje ikintu kiri kumvikana ubwo bivuze ngo ni umenyi wa mwana mwiza ababyeyi bagira muri sakaratu mwawe bagahamagara umwana ati wa mwana we yegera rwose mubwire ugiye kumbwira iki subhanallah umubyeyi akabwira umwana ati
ubuzima bwanjye bwose ntacyo nigeze nkwita. Hanyuma umwana akabaza umubyeyi ati, none umubyeyi wanjye urifuza yuko byagenda bite? Nta kindi umubyeyi akamubwira ati, wa mwana we ndifuza yuko igenza we natabarutse wazansabira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mugambi cyama ndakubaza nanjye ubwanjye nibaza, uwo mwana utazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwo mwana utazi n'iswara icyo ari cyo, uwo mwana utazi ibintu icyo ari cyo, azagusubira mu buhe buryo. والعصر إن الإنسان الذي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروا الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وهو البر كريم كما أن التائب ندم كمن لا ذنب له. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، عباد الله اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد أمركم بأمر عظيم. بالصلاة والسلام على نبيه صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى مخبرا وآمرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وعزتك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا ونخاف. اللهم إنا دعوناك ولكننا لم نراك، ونتوكل عليك ولكننا لم نراك. اللهم فاحسن لقاءنا حينما نراك. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.